bamaze kutubwiriza mu ndirimbo badusabye gutunganya ibidatunganye. Mana ibaho umugisha. Koze. Hari abashyitsi bari mu iteraniro ngo bazamure ibiganza. Abashyitsi muzamure ibiganza kugira ngo tubahe za mpano twabateganirije. Uzamure cyane. Mana ibaho umugisha. Hari abari mu ishuri turi kwiga bakaba cyangwa bashaka kurijyamo. Abari mu ishuri bashobora kuza tukabahereza impano twageneye abashyitsi. Abashaka gutangira naza tukaba ku mpano twabagendeye. Buri muntu wese akinjira mu ishuri aka usoma kamwe wakarangiza ukakagarura, tukaguha nimero ya kabiri wayirangiza ukayigarura, tukaguha nimero ya gatatu kugeza ubwo uzasoza. Dusozanije turi kugukora mu biganza kandi kuguha impano yuko wakurikiye ishuri ryacu. Rero niba hari abashaka gutangira musange muhaye Imana abahe, muzamure ibiganza babone kugira ngo namwe tubinjize mu ishuri ryacu. Abamaze n'iminsi rero murasanga mwarimu hariya yicaye, muramushyira nimero ya kabiri kugira ngo muze gutora izindi nimero zisigaye. Ariko tumaze kugira abanyeshuri batatu ba mbere, ubwo rero ntabwo twatsindira rimwe, ariko nawe uharanire kuba mu batsinda. Mazina yanjye rero ni Twarerimana Loyize kubashyitsi, tumwe mu bizera b'itorero ry'Abadivanisite umunsi wa karindwi. Uje umbwize ukuri ariko uce ku ruhande ugasanga uwo mugore wawe na Rukundo bari kuvuga kuri feki, ukabumva batamenye ko wabumvishe, tubwize ukuri wakora iki? Wakora iki? Reka mbabwire, igihe cyacu ni gito. Hari umugabo wahita avuga ati umva rero ubwo ndi feke munzokere mu nzu mujye kubaka iyayo. Hari uwavuga ngo ubwo ndi feke guhera uyu munsi muzajye mwihahira. Hari uwavuga ngo ubwo ndi feke rero mbafungiye amazi n'umuriro, nibwo muzamenya uwo. Buri mugabo wese afite ibyemezo yafata, ariko reka mbabwire icyo uwo mugabo yafashe. Akimara kubyumva akumva ko bavuze ko yaratashye, bashyira ibyo ku meza ure yararyaga kamira bikagenda, ariko yarihanganye akajya mira ari feke azi ko mu gihanga ari iki, ari amazi. Arihangana arabimira. Ubwo nijoro se yararyamye arasinzira, yaraye ari gutekereza ko ari iki ku manywa. Aho yakoreye yarakoze ri abo yavuraga yavuga ati nawe abantu ndi kuvura ubu bazi ko ndi iki. Muri bya bintu bine nababwiye hari ikintu cyitwa gukunda kwegerana n'abantu bakurusha ibitekerezo. Yaragiye aratekereza aravuga tariku usibye no kurakazwa n'ubusa ntago bambeshye ndifeke koko. Yisubiramo asanga koko abona nawe aho ubufeke bwe bugenje bute. Ingingo ya mbere bavuze ko agira ikibanza kimwe bari bamubeshyeye, kandi afite abana batatu kandi bazamubaza iki aho bubaka. Ibyo bari babimuneguye kandi yari yagenje ate, yari yabyumviye. Icya kabiri mbere yatekerezaga neza none urutwe rwuzuyemo iki, avuga ati kuko wa mugani kera nari nzi kuvumbura udushya none ntatwe ngisho. Ibyo ni bimwe mu biranga n'umugabo ushaje. Ava no kugurisha ikibanza umugore yamubaza ate se ayo mafaranga baguhaye aramara iki, akareba hejuru we no kuba yasubiza ngo nzaguramo ikindi bikamunanira. Ya arataha abwira umugore ati umva rero aha dutuye ngiye kuhagurisha. Umugore ati ntabwo uhagurisha. Umugabo uti ndagenza nte
ndahagurisha umugore ati ndakuzi niyo bayaguha ntacyo wageza gute ntacyo wayamaza wintwarira ahantu kuko nta handi wayagura umugabo ati umva ihangane kubahane hano ndagenza nti arahagurisha ajya kugura handi hagura make abone hagura ibibanza bya babahungu yego baba ndi bamwise feki yabanje kugura ibanza bitatu bihwanye nabo agura icyo guturamo agura n'amasamba abiri imwe ishyiramo umukecuru iyinda yihamo umunani babahungu bataragira n'igihe cyo gufata umunani maze umugore aramubaza pese noneho ninde wakugiriye inama inde wakugiriye inama kumbona noneho mu mutwe wawe hatangiye kubara neza imibare wayigishijwe nande mugabo aramubwira ati cya gihe nsanze muri kuvuga ko ndi feke yego nsanze muri kuvuga ko ndi feke nibwo nanjye nagaramye ndatekereza nsanga koko ndi feke niyo mpamvu ntabwo nari nzi ko iki kibanza cyanjye gihenze bene aka kageni cyajya kugura ahahendutse nkabona isambu nkabona n'ibibanza uzi ko hari n'umuntu utuye ahantu hahenze atazi ko hahenze ahubwo agashaka ngo bamwubahe ntangira mwanyumvishe navuze ngo ntuzarwanira icyubahiro uzareke niba wowe ugikwiriye bakiguhe ntibyo gutaha utera imigeri ngo ndi umugabo urugo n'urwanye ngo ninjye warwubatse ngo mwese ninjyewe mbayobora ngo mugomba kujya muza mukamfukamira mukanterera isaruti yewe iyo saruti uri gusaba y'agahato ni y'agahato nyine abo turi kumwe imana ni nziza tugiye gucumbura isomo ryacu aho twaricumbikiye nimugoroba twaganiriye igitekerezo twasanze muri Danieli igice cya kabiri aho twasomye inkuru ndende y'umugabo witwaga Nebukadinezari umwami w'i Babuloni igihugu cyari gikomeye kandi cyari gikize cyane ngo cyari gifite imbaraga ngo nicyo Uwiteka yari yarahanishije Abaheburayo Abisirayeli kubera ko bari bamusuzuguye maze akagenda akabatera akabanyaga niyo mpamvu ubwo yamaraga kubanyaga rwose abagejeje iwe ngo yumvishije akeneye no kumenya iby'ahazaza haleluya yumvishije akeneye kumenya iby'ahazaza nuko imana yo mu ijuru iramwitegereza ibona akeneye kumenya iby'ahazaza koko iyo wahagurutse mu rugo ukaza ahangaha hari inzara n'inyota bikuzanye hari ibyo ukeneye kumenya imana iba iri kubireba ntabwo umuhati wawe wo kuza ari ubusa uko yitegerezaga Nebukadinezari yashatse kugira ngo imusubize imwiyereka mu nzozi arota igishushanyo kimeze nk'umuntu ariko gifite umutwe w'izahabu yego amaboko inda ifeza n'umuringa amaguru ibyuma bivanze n'ibumba haleluya ngo mu gihe akomeje kukitegereza ngo agiye kubona abona ibuyeri taranduwe n'intoki z'umuntu umukarani atabasha guterura ngo akire mu beni abona riraje ngo riturutse hejuru ngo ryikubita kuri cya gishushanyo rirakimenagura ahacyo ntihaba hakiboneka ndigusubiramo abatari bahari nimugoroba ngo nuko ashaka ko bamusobanurira izo nzozi kuko yari yazibagiwe ngo ariko ahamagara abanyabwenge abapfumu abakonikoni ngo baze basobanurire umwami ibyo nuko birabananira ariyo ki umugabo w'ingabo ze yarahawe icyemezo cyo kubatemagura no kubica nuko abanyeshyari baravuga bati ntabwo twapfa twenyine na Danieli mumuzane maze Danieli asaba ariyo ki ko nibura yamara umunsi wo gutekereza akabwira umwami ibyo yarose yamubwiye ko iryo buye yabonye ari ubwami bw'imana buzasenyagura andi mani yose azakurikiraho kandi ubwami bwe butazakomeza gukomera nubwo uriya mutwe w'izahabu yabonye ari ubwami bwa Babuloni burakomeye ariko buzasimburwa n'ubundi ubwami bw'abaroma ubwami bw'abagiriki n'andi mani azamusimbura kugeza ubwo ku iherezo ubwo bwami bwose buzasimburwa n'ubwami bw'imana Nebukadinezari ashaka icyubahiro n'icya wa mugabo
wa wundi utabanjije gutekereza neza ashaka kwerekana ko komeye. Tugiye gukomereza mu gice cya gatatu. Nuko ashatse kwerekana ko komeye, maze aravuga ati mba rero ndumva ubwami bwanjye nifuza ko butahanguka. Abo turi kumwe, Imana ni nziza. Hari igihe uba wumva ukomeye nkuko Nebukadinezari yiyumvaga icyo gihe, cyane cyane abasore, inkumi, akavuga ati urugero ndiho nta kintu wambwira wowe Olivier. Nebukadinezari aravuga ati ntabwo bikwiriye ku bwami bwanjye banyemeza ko buzavaho. Aravuga ati ariko kugira ngo mbereke ko ibyo nagambiriye ari byo, nuko ngo aragenda arema igishushanyo ngo uhereye ku mutwe ukageza ku birenge. Icyo gishushanyo cyari zahabu gusa, maze aragenda agihagarika mu kibaya cya Dura, ahamagara abakuru b'intara, abakuru b'ibihugu yari yarababoje 120 bategesha amatike yabo, bashoramo amafaranga menshi. Arambwira ati mwese nshaka kugira ngo mbereke ko nkomeye. Mu ijuru hari Imana ikomeye, tuzahurira mu kibaya cya Dura, mwese mupfukamire igishushanyo nahasize, kuko icyo gishushanyo ari zahabu kandi igishushanyo ubwami bwanjye ko bukomeye. Iyo nama Nebukadinezari arayiha, amajije kuyiha abwira abari bashoboye kuyagisha ibishushanyo, maze barakiyaza we bagihera ku mutwe bakigeza ku birenge. Ariza abo turi ku Imana ni nziza, mbese biri kumvikana hari bakigeza ku birenge ari zahabu. Ahamagara abantu arababwira ati mwese mugomba kuza mukubahiriza itegeko ry'umwami mugapfukamira igishushanyo nagenje nte nakoze. Nebukadinezari yumvaga akomeye. Ni nk'umugabo uri iwe nyine, nawe wenda abona baramwihoreye, hari igihe bakwihorera akavuga ati ha Inyarwanda akazi ni abahanga, akavuga ati kugira ngo nubake kabiri reka ndekere ishyano rya Gashyantare nzaba ndeba ibyaryo. Ariko burya reka nkubwire, utishinyikirije ku Mana ntabwo byakunda. Hari ibintu bitatu bituma umugore asuzugura umugabo, nitubana nzabibabwira. Akagusuzugura ugacika amaso, iyo amaze kugira daso polisi yego arakubwira ati nkoraho imbwa ibeshye nkoreho nyine urebe ngo polisi irahari, dasi irahari, zirahari, cya cyubahiro cyawe kirashira. Iyo rero wamukangishije ngo ni wowe uha 40 niyo 50 niyo, iyo igeze wakoraga ikiyedi tafari ukabutari zamuwe, uricara akaguhahira akakuyobora. Amarira abashize cyabugufi, icyubahiro ni ikimana. Nebukadinezari yibwiraga by'abantu. Iyo bamubwiraga ngo ubu nakwirukana nkaza n'undi, kuko abagore bose batinya guharika, arakubwira ati genda wirukanke ubunga za Buganda, uzagaruka unsange uzasanga nkiri wa wundi shaka. Kandi koko abaguhamije wiruka uragaruka ugasanga akomeye mu bana be abashyigikiwe. Hari ingingo imwe irengera umugabo, iyo wabamenyereje igitambo cya mu gitondo na nimugoroba, bibuka itegeko rya gatanu. Bivuga ngo iki? Niba urimo gusengesha abana ukumva ujye ukunda kubabaza irya gatanu, niwumva barimenye ujye ubagurira bombo y'agati, kuko niyo ngingo yonyine irengera umugabo. Iyo ushaje harya bajya mu isoko batima bakumva ngo ibikwata by'igihumbi akavuga ati reka njye kugurira papa igikote, ati pa nkuzaniye iki ukaricyura, nta yindi ngingo izakurengera
usibye igicaniro cy'amasengero. Haha vunika icyubahiro cyawe n'utagishakisha gukora ibyiza no gushaka Imana ngo ubimenyereze mu rugo rwawe, uraje usaze imbaraga zigushirane. Hewewe hirwa ajya kubwira ngo pa usigaye uri vie, ntabwo ugitekereza neza. Kandi koko kubera imbaraga abagabo bakoresha hari igihe kigera ntubu gitekereza neza. Turi kumwe? Mana ni nziza. Maze Nebukadinezari nawe ariyumva aritunatuna, yumva arakomeye. Yego aravuga ati kugira ngo mbereke ko ndi umugabo, ndi igihangange nkomeye. Ntiyajya gushakira kwikomeye iri hejuru, abazi igishushanyo ngo bagise. Havumbutsemo abahungu batatu baravuga bati no, ntago bishoboka, tuzi neza ko hari umwami urenze abandi bantu, umutwara utwara umugaba w'ingabo w'ikirenga uri hejuru mu ijuru. Haleluya. Uwo ni mudatetereza abamwizera, no mu busaza arakurengera. Itegeko rya gatanu wigishije abana rikakurengera kubw'umwuka w'Imana. Haleluya. Aho kugira ngo basaze baguhirika bagasaza bavuga ati pa akiri igikote tugukoreye mu isoko karokora. Nuko baravuga bati twebwe uko iwacu batwigishije gitambo cy'amasengesho ya mu gitondo na mu mugoroba, ntabwo bigeze batubwira ko hari undi muntu ukomeye mu isi ukwiriye gupfukamirwa usibye Imana. Eh, abahungu barahagarara bati ntabwo twagipfuka. Arabwira ati mugomba kugipfukamira. Abasomye igitabo cy'ubusobanuro bwa Daniyeli n'ibyahishuwe, ndashaka kugira ngo mbabwire mu gihe bangaga kugipfukamira ngo yazabiranijwe n'uburakari ngo hafatwe icyemezo gikomeye cy'uko bagiye kubafata bakabashyira mu itanura ry'umuriro ryanyegejwe kangahe? Karindwi. Maze ngo baragenyegeza pa, ariko ngo iyo dosi izamurwa cyane kandi ishyikirwa na ba bantu nababwiye twaganiye ku isabato, mbese yawe uyimaranye imyaka ingahe? Ngo igihe Daniyeli uko twabisomye mu gice cya kabiri yamaraga gusobanura inzozi akazisobanurira umwami, hari abanyeshyari bahavutse barari bana bakarigendana bakari bana bakajya barikata nabo bakase bose ngo si bo bagize amahirwe babona Daniyeli yanze gupfukamira cya gishushanyo umwami yahagaritse hariya. Baravuga ati mwami wababonye, no muri ino minsi barahari, babonye se mwami, babitegereje banze kugupfukamira. Mbese hariyo bari kuvuga ngo wababonye, bari bari kuvuga ko bakubonye udashaka gupfukamira bayari, cyangwa bari kuvuga ko bakubonye unywa, baba bari gushaka kuvuga wababonye. Abo ngabo ko bahari bari kuvuga ngo wababonye, baba bari gushaka kuvuga iki? Wababonye mwami cya gishushanyo wa wahagaritse hariya, hari abantu baza kugenza gute, basuzugura itegeko ryawe. None mwami iteka waciye ku muntu utazapfukamira iki gishushanyo niri ngo agomba kujugunywa mu itanura ry'iki? Ngabatuma bahara bahamagara, arababwira ati ubwo ari kwerekana ko nawe ari umugabo kandi akomeye. Yego nimuze mumbwire impamvu mutagipfukamiye, tugiye kongera rimwe. Bavuze amakondera n'amabubura, ubundi mugenze mute? Ndareba Imana irabankiza. Baramusubiza bati mba rero Imana dukorera ibasha kudukiza, kandi nawe itagenza gute? Ntabwo twapfukamira igishushanyo wagenze ute? Nuko bavuze amakondera, abahungu bahagarara bwuma bavuga ati ahabwa Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Iyo niyo mibereho ikwiye kuranga abana b'Imana. Nuko nihabwa icyubahiro, niyo tuvuga mu gitondo na nimugoroba. Maze igihe bamaraga kuvuga batyo, umwami aravuga ati mba rero nimubohe amaguru n'amaboko mushyire hehe? Mushyire mu itanura ry'umuriro. Ngo imyenda yawe ya giheburayo bari bambaye yaho mpageze ndatekereza, mbese ubundi abakobwa b'abaheburayo bakwiriye kwambara bate? Abagore b'abaheburayo bakwiriye kwambara bate? Imyenda yawe ya giheburayo bari bambaye ngo bababoha amaguru n'amaboko,
gusa icyantangaje ngo igihe abari batoranizwa abahungu bakubanagamo ngo babafashe babanagamo ngo ariko ibirimo iby'umuriro nabo birabakurura igihe byamaraga kubakurura ngo ni uko umwami asubiye kujya kureba abona mu itanura barimo ngo bari bababoshye amaboko n'amaguru ngo abona barimo barazenguruka bataboshye Imana yacu yabwe icyubahiro arabaze ati se cyagihe mwaba abahungu twajugunyemo bari bangahe bavuga ati twajugunyemo batatu none ko ndi kubona mari bane ati kandi wa kane arasa n'umwana w'iki Imana yacu ihabwe icyubahiro nuko nyirugutegeka ku muriro atangiye kuvuga ati mbere wazanye abahungu banjye uwaremye umuriro ahabwe icyubahiro niwe wazanye ngo wa muriro ntugire icyo batwara bajugunyemo umuriro ucika amazi Sadura kamishake bedenego bahagarara mu itanura bari kuvuga ati uhimbazwe bana bari barimenyereje kuzamura izamashimwe mibereho yabo bararirimbaga bongera kuvuga bati uhimbazwe mana akaboko umwe agatera hejuru ndamuri inyuma ngo bari bari gukora defile ya ji yabazenguruka uhimbazwe mana uhimbazwe mana niwe watumye umuriro utagira icyo dutwara nuko ngo umwami aravuga ati none biragenda bite ngo niwe wabihamagariye aravuga ati Saduraka Meshake na Abedenego ndashaka kugira ngo mbabwire Imana yanyu mukorera yabanye namwe mu itanura niba byakunda nimuze ngo ntabwo bashoboraga kuva matabahamagaye niyo wari wabashyizemo ni nawe wagombaga kugeza gute kugira ngo amenye yuko hari indi ikomeye imurenze ayo wigira yose uko wihagararaho kose ibirutuma byose ubutunzi ufite bwose ndashaka kukumenyesha ko mu ijuru hari Imana ubyemere cyangwa ubireke mu ijuru hari Imana irenze abami bose bo mu isi kandi iyo niyo mbabwira ni nayo mbaratira iyo yabanye na Daniyeli na Saduraka na Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro niyemerera nawe izabana nawe muri iki gihe tugwije abantu bafite uko biyumva natanze urugero rw'inkumi n'abasore dufite muri iyi minsi Yangi aba urugero reka ntangwe urundi rugero wanyu dufite aba yiyumva ku ikofi hari ukuntu hari hakantu yego agakora imishinga imurenze akagera igihe yumva ko ari umunyacyubahiro ukomeye ntatekereze ko hejuru hari yundi maze kirengagiza icyo Uwiteka yavuze mu gitabo mu mikoro Erike abantu bose bahimbaza Imana yo mu ijuru ikwiriye guhimbazwa ihabwa icyubahiro soma kuva 22 yego murongo wa 21 haravuga ngo murongo wa 21 haravuga ngo ntihakagire umupfakazi cyangwa impfubyi mubabaza ntihakagire umupfakazi cyangwa impfubyi mugenza mute mubabaza yego komeza ntihakagire umupfakazi cyangwa impfubyi mugenza mute komeza nugira icyo ubabaza na gato soma witonze reka nsubire hano hejuru yego mbere kuri 20 ndabona ariho bihereye yego umusuke w'umunyamahanga ntukamugirire nabi yego ntukamuhate kuko nawe namwe mwari abasuhuke mu gihugu cya Egiputa yego ntihakagire umupfakazi cyangwa impfubyi mubabaza yego nugira icyo ubabaza na gato bakantakira sinzabura kumva gutaka kwabo yego uburakari bwanjye bukagurumana nkabicisha inkota abagore banyu namwe bakaba abapfakazi yego abana banyu bakaba impfubyi abana banyu namwe bakaba iki Uwiteka aravuga ati niba wiyumva ukumva urakomeye yego ntihakagire abapfakazi n'impfubyi ubabaza kuko umunsi wabababaje nzumva ndihe zumba ndi mu ijuru maze nanjye ababo mbahindura impfubyi n'abagore banyu mbahindura iki abapfakazi tugwije abantu muri iyi minsi
arakoresha umukozi yajya kumuhemba hagakenerwa umugeri n'ingumi akaza kuguhiga nkuko uzibahiga nguri muri business zawe abakene n'indushyi bakwiriye kwitabwaho niba hari icyo uwiteka hari agateka yaguteye akakuzamuraho gatoya ntacyo wahaye imana ntacyo urusha abandi iyaguhaye burya nabo yagenze ite nabo yabahawe oroha ca bugufi cyubahiro n'icy'imana uwiteka niwe ushyiraho ingabano niwe ushyiraho akanakuraho niwe warebwiye Nebukadinezari ibinyujije muri Daniyeli umuhanuzi w'imana ku bwami bwe buzavaho watangira kwihagararaho ngo ntabwo buzagenza bute kandi bwagombaga kuva kandi bwanavuye bunasimburwa n'ubundi kugeza igihe Yesu Kristo azagarukira akima ingoma itazahangu mbifurije kuzaba muri iyo ngoma mu izina rya Yesu urakomeye se ukomeye iki ukomeye ari Imana mbere na mbere ubwami bw'Imana imirimo yawe imibereho yawe ubuzima bwawe mu rugo rwawe niba wumvaga ko hari uko bimeze ukomeye ari hejuru mu ijuru ntukwiriye guhabwa icyubahiro Imana itugirire neza twagure mu buryo bwa Mwuka duteze intambwe ntiyateje abatubanjirije twongere kumenya Imana yacu ko idakwiriye kubangikanywa nta bindi ikwiriye kugerekwaho irakomeye iri mu ijuru ifite izina rya ya Uwiteka nyiringabo Imana ishobora byose haleluya niyishyiraho ingabano ikanakuraho niyo yoroshya ikanazamura inzu yawe wiratanaga batayiteje cyamunara umuyaga urayigurukana abo turi kumwe Imana ni nziza batayiteje cyamunara umuyaga wayigurukana umugore wawe wakundaga umwita sheri byarangira ukamushingura umugabo wizeraga yaguta akajya mu Bugande n'abandi barabata ariko hari inshuti y'ukuri yitwa Yesu ndayibarangiye muri uyu mugoroba kugira ngo tuba ariyo twishingikirizaho tumuhanga amaso gukomera k'umuntu ntako gukomera nyakuri ni ugukomerera mu Mana ndabasabira muri uyu mugoroba mu mibereho yacu ya buri munsi tuzajya dukomeza kwishingikiriza kuri yo mu izina rya Yesu duhagurukiye ku birenge byacu maze dusenga Imana kugira ngo tuyinginge kuko irakomeye ibe umuyobozi w'imibereho yacu Mana yacu Mana nkuru uri ku ngoma wahozeho kandi uzahoraho izina ryawe nirihabwe icyubahiro iyo hari ukuntu utuzamuye gatoya turatangira tukumva ko dukaze tugatangira gukandamiza boroheje ariko mwami Imana yacu ijambo ryawe ryongeye kuduhugura muri uyu mwanya ko ntawakomera ngo ageze aha Nebukadinezari umwami w'i Babuloni nawe wamucishije bugufi biremera kandi mwami Imana yacu tubonye neza ko igihe cyose dutangiye gushaka kwirengagiza imfubyi n'abapfakazi byashoboka ko natwe abacu bahinduka abapfakazi uturinde izo ntege nke buri wese umurondo aho yagiye agira izo ntege nkeya umwuka w'imana mumanukire kugira ngo twongere gutahana indi mbaraga muri uyu mugoroba imbaraga ituma twongera gutera intambwe yo kuguhanga amaso kuko ari we Mana ikomeye hari inzitizi nyinshi tujya tuzana iyo waduhamagariye kuba mu murimo wawe ariko uyu munsi ndakwinginze kugira ngo uziturinde Mana hari nyinshi buri wese uzize kandi na warazizi turaritse mwuka w'imana ngo turondore uko Aburahamu yavugaga ngo ubwo maze kumenya ko ari Imana ivuze nta kindi nongeraho turagusabye natwe ngo twagure utugeze kuri urwo rugero niba ari Uwiteka uvuze dutege amatwi twumve dushyire mu bikorwa niko gusenga kwanjye nsabira ahubwo duhagararanye ku maguru yabo muri uyu mwanya mu izina rya Yesu amena Imana ibarinde kandi ibahe amahoro yayo.